agihanga bigimanisa rinjira bigimanisa abacenga arahereza ndee goal kiragiye ku mata 28 aperi kibwereyo sport ubusa umusoro utanze upira mwiza cyane wambanze kuri Savio Savio nta kindi ari gukoratse ko azi chipe yahoze mo hano bibaza ko bigiye kugendera bibona bibaza hano zi chipe ya aperi uyu ngo na afande mubaraka mubaraka uyobozi wungirije wa kipe ya APR FC yahoberana.